abenshi babyise urwenya ariko rwaba n'urwenya koko. Niba ari umugorogo yandikiye Pirimusi izwi cyane nka Byeri, nawe ushatse wayumva ukubita agatwenge. Yatiriwe agira ati: ku nshuti yanjye nkunda kandi nkumbuye, mpisemo kukwandikira iyi baruwa kuko aribwo buryo rukumbi bunshobokera kukugezaho amakuru yanjye no kukubwira kandimo. Ni ukuri rwose ndakubwiza ukuri, reka nkubwira kandi ku mutima, niba uzi gusoma simbizi, ariko umuntu usirimutse nk'ubizi, kuko nakubonanaga kenshi n'abaminuje, wanatindana n'inkandagira bitabo ugashiga uzivugishije Urufaransa. Pirimusi naraye nkurose, ndota ngusanga iwawe ukanyakirana urugwiro, ukama icyicaro nkagusoma maze nkibagirwa gutaha. Nakurota nagira ariko nsigaye nkwibazaho byinshi, bigatuma nkeka ko ibyo abenshi bakumbwiragaho ntarafungwa byaba ari byo. Nguri inshuti mbi, ngurasenya, ngusenya ingo z'abandi, mbese ngo waba uzanyica? Hari n'ibindi byinshi bagiye bambwira. Oya, ariko ndabizi ntabwo wabikora shenge, kukibazaho ibi byose nkeka ko bituruka ku kuba utaransura na rimwe mu myaka 15 yose maze mu buroko. Nyamara kandi njya no gufungwa, uzi ko ari wowe wanyohije ngakora icyaha. Ibi rwose bituma ntekereza ko ngukunda utankunda. Nikoze Pirimusi we, aho ni wagize ngo nzakuvamo nawe bagufunge? Humura rwose urukundo nahoranye kandi nkigufitiye ntabwo rwatuma mbikora. Kandi rega nta narengwe nigeze ndeka kurukugaragariza. Uri bukunura mu manga bwacya n'usaba imbabazi, nyamara ariko ntabwo byigeze bimbuza kugumya kwibanira nawe nta rwikekwe. Uribuka umugore wanjye kunyurira ntashye? Icyo gihe namucinyira ushimwongeza ni kofi, ntawe guhara Pirimusi twasaba agatanya. Ariko si yubuze kongeraho muri gereza, ubura no kuntumaho koko? Wazanyohereje karumuna kawe kakansura ko numvise ko umunasa cyane kadashobora kunyoberwa mu mbaga nyinshi y'abafungiye aha ngaha muri gereza. Barambwiye ngo kitwa Knowless, wenda disi kakunyibutsa urukumbuzi rukagabanuka, cyangwa nawe waramfuhiye? Aho ntiwatinye ko kanyigarurira nk'uko umugore wanjye yahoraga agufitiye impungenge? Reka nkumare izo mpungenge rwose, washatse ko kangeraho ntikabura undi mukobwa ugaherekeza, kuko kanikundira n'abakobwa kurusha abasore. Nako reka ibyo tubivemo nkwibariza ikindi. Nikoye, ese waba ugifite agatari nka ka kera? Kera warangwaga n'indeshyo yawe idahinduka kandi ntiwongera umubyibuho nk'ibyateye ubu. Icyo gihe rwose narabigukundiraga by'agahebuzo, ngo iruka wangana n'ubushyuhe ugakunda hakonje. Mbese n'ubu niko bikimeze? Uracyambara se ka gakufi kariho akanyenyeri bitaga flambo? Uracyacudika cyane se na zingaru gisigana cya kidari? Ese uracyagenda muri ya modoka yawe ya fimera? Baracyakubyinira se twatuzina nka manyinya, giswi, karahanyuze n'utundi? Yewe, ibyo nakubaza byo ni byinshi, keretse ahari duhuye. Ariko nimpamo rwose uzisubireho nsure. Ntarasoza iyi baruwa rero, nakumenyesha ko imyaka nakati bisigaje amezi make ngo irangire. Nizere rero ko tuzasubukura umubano mu rwego rwo kubyoroshya, ariko dore nguhaye imbabazi utazinsabye. Nirengagije ko utansuye rwose, ariko nawe byibuze uzigumwe maze uzanyemerere ko ninza. Nzangeza mu gicuku ntarataha, maze ugasasa nkiryamira ntundaze rubunda kandi turi inshuti. Ariko nizere ko byibura wanahinduye imyitwarire, uburyo twongeye guhura udashobora kunteranya n'uwo twashakanye ukanyibagiza inshingano z'urugo. Ubyumve neza rwose, ibi byatuma akeka ko muca inyuma, kandi byanjye nawe bishyirira mu kugusoma gusa. Nkwifurije ibihe byiza rero, ukomeze ugubwe neza n'inshuti yawe Kidamage. Hambere hisi politiki n'imiyoborere. J'aime souvent dire la vérité et pour moi toute vérité est bonne à dire. Intambara z'urudaca, le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes. Une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi. Ugwa mu mare no kurindimuka kw'ingoma. Impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere. Niyo makuru musangizwa ku rubuga Hambere hisi. Yes we can. Yes we can. Yes we can. Nibigano mutegurirwa na Twishimeje d'office.